Haleluya. Yesu ashimwe. Dukomeje gushima Imana ibana natwe kaduha umwanya mwiza nk'uyu nguyu wo kuba mu ijambo ry'Imana. Kandi mwene da, ni ukuri ntugacogore kuba muri uyu mwanya wo gusoma ijambo ry'Imana. Ni iby'umumaro mu buzima bwacu, ni iby'umumaro mu bugingo bwacu. Ntugacogore. Ibyo ukomeze urisome, ukomeze urisome. Hari umuntu wigeze kwigisha atanga agatekerezo karamfasha, avuga ukuntu niyo umuntu yajya kuvomesha ikintu kivu, ariko inshuro akivomesheje nubwo atazana amazi, ariko cyo kiba cyoga, kiba gisa neza. Aravuga ngo niyo waba usoma ibintu utumva, ariko bifite umumaro wo kukweza mu bugingo. Hari ikintu bikora mu bugingo bwawe nubwo we waba utabyumva, kuko haba hari igihe uzagera ukabyumva. Tuvuge nyine nk'umwana mutoya usoma ijambo ry'Imana rimwe na rimwe ntaryumve, cyangwa kenshi ntanaryumve rwose, ariko uko kuntu agaburira umutima we ijambo ry'Imana biramufasha, bigira umumaro wo kumweza no kumutunganya, kubera yuko ijambo ubwaryo ririmo imbaraga ryo kweza no gutunganya umuntu. Imana ishimwe cyane. Rero ntugacogore, jya ukomeza usome ijambo ry'Imana, uko urisoma rizagira umumaro wo kugutunganya, kandi Umwuka Wera azagenda arikwigisha, kandi bizakuryohera kurutaho uko uzagenda uritindamo. Imana iguhe umugisha. Uyu munsi twasomye amagambo mu Kubara atubwira Abarubeni n'Abagadi ukuntu bashatse gakondo yo hakuno ya Yorodani, ariko bakafatanya na bene n'abandi gukomeza kurwana urugamba. Ntibafata iyo gakondo ngo bahite biyicarira, ahubwo bagakomeza kurwana n'abandi kugira ngo nabo babone gakondo zabo. Imana ishimwe. Twasomye mu butumwa bwiza bwa Mariko, tuhabona ibiganiro Yesu yagiye agirana n'abafarisayo, agirana n'abigishwa be. Nifuje ko tuvugaho ku murongo wa kabiri haranditse ngo w'igice cya cumi cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko. Abafarisayo baza aho ari baramugerageza, baramubaza bati, mbese amategeko yemera ko umuntu asenda umugore we? Nawe arababaza ati, Mose yabategetse iki? Baramusubiza bati, Mose yemeye ko umuntu yandika urwandiko rwo gusenda ngo abone uko amwirukana. Yesu arababwira ati, icyatumye abandikira iryo tegeko ni uko imitima yanyu yari inangiye. Ariko uhereye mu itangiriro ryo kurema, Imana yaremye abantu umugabo n'umugore. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe, bigatuma baba batakiri babiri, ahubwo baba babaye umubiri umwe. Ni uko icyo Imana yateranije hamwe umuntu ntakagitandukanye. Umurongo wa cumi. Bageze mu nzu, abigishwa bongera kumubaza iryo jambo. Arababwira ati, umuntu wese usenda umugore we akarongora undi aba asambanye, kandi umugore wahukana n'umugabo we agashyingirwa undi aba asambanye. Imana itugirire neza. Muri iki gihe isi tugezemo hariho gutandukana kw'abashakanye ku buryo bwinshi, kandi abantu babivugaho ibintu bitandukanye, ariko Yesu yabivuze neza atanga umurongo w'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Nubwo twabigenekereza tukagira uko tubivuga, ariko Yesu ni uko yavuze. Yaravuze ngo umuntu usenda umugore we agashaka undi abasambanye, kandi n'umuntu n'umugore wahukana agashyingirwa undi mugabo abasambanye. Ni uko nguko umurongo w'ijambo ry'Imana uri. Nubwo twabivuga ukundi, ariko nguko ijambo ry'Imana ibivuga. Imana idufashe cyane. Hanyuma twasanze ikindi kiganiro yagiranye n'umutunzi, umusore w'umutunzi yaraje yegera Yesu aramubwira ati, nkore iki mwigisha mwiza? Nkore nte ngo mbone kuragwa ubugingo buhoraho? Yesu nawe amubaza niba yaratunganije iby'amategeko ya Mose. Iby'amategeko aramubwira ati, ibyo nabitunganyije kera guhera mu buto bwanjye. Yesu rero amwitegereje ku murongo wa 21. Yesu amwitegereje aramukunda, aramubwira ati, ushigaje kimwe, genda ibyo ufite byose ubigure impiya
uzifashisha abakene nibwo uzagira ubutunzi mu ijuru. Uhere kuze unkurikire. Yumvise iryo jambo mu maso he harahonga, agenda afite agahinda kuko yari afite ubutunzi bwinshi. Yesu araranganya amaso ababwira abigishwa bati, erega biraruhije ko abatunzi binjira mu bwami bw'Imana. Abigishwa be batangazwa n'amagambo ye. Nuko Yesu arabasubiza ati, bana banjye, ni ukuri biraruhije ko abiringiye ubutunzi binjira mu bwami bw'Imana. Imana itugirire neza. Ano magambo Yesu ushobora kwibaza se Yesu apiki n'ubutunzi? Kuko abatunzi ntibazajya mu bwami bw'Imana. Ariko uyu murongo twazirikanye none urabisobanura neza. Ariko ngo abiringiye ubutunzi, Yesu ashaka ko tumwiringira wenyine, ashaka ko ari wowe ubona umwanya mu mitima yacu. Hari abantu rero bafite ibintu binjije mu mitima yabo biba binini ku buryo Yesu atabona hakwirwa muri yo. Bisaba rero kubanza kwigiza y'ibyo bintu, ugakuramo ibyo bintu, hanyuma ugakurikira Yesu. Yesu akabona ubuturo muri wowe. Igihe cyose ufite ibindi bintu wimitse mu mutima wawe bikaruta Yesu, ntabwo Yesu yabona hakwirwa mu mutima wawe. Banza ukuremo ibyo bindi, umwiringire wenyine. Abe uwa mbere mu mutima wawe, abe uwa mbere mu byemezo ufashe, abe uwa mbere mu byo wiringira. Niyo mpamvu Yesu yabwiye umutunzi ati, genda ubanze ukureho ibyo ubone kuza kunkurikira. Ntiwambangikanya ngo byemere. Nsoma aya magambo natekereje umuririmbyi wa 363 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Yaravuze ngo bisemo Yesu mu rutisha isi yose, andutira amafaranga cyangwa izahabu, Imana ishimwe cyane. Ese wakiriye Yesu, wamuboneye ubuturo, nta bindi bintu wimitse muri wowe bimuruta? Arabanza. Yesu ni uwa mbere mu buzima bwawe. Yesu akeneye umwanya mu mutima wawe. Niba waramutuje mu mutima wawe, Imana iguhe umugisha. Komeza ugendane nawe. Ni umuyobozi mwiza, umwigisha mwiza. Ariko niba utaramutunga mu mutima wawe, niba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, ndakugira inama nziza uyu munsi iruta izindi. Umwakire. Aho n'ubuturo muri wowe. Gizaho ibindi bintu byose. Ikibazo si ubutunzi, ahubwo ikibazo ni ubwiringiro. Umutunzi yakwinjira mu bwami bw'Imana igihe cyose atari bwo yiringiye, atari bwo abanje imbere. Ahubwo Yesu akaza ari hejuru y'ubutunzi. Yesu ntacyo apfa n'ubutunzi bwawe, ntiyanga kutunga. Kandi abakire batunze Yesu, Yesu akaba hejuru y'ubutunzi bwawe. Ni ukuri bafite ubugingo buhoraho. Imana igushoboze kandi ikuyobore. Amen.